Muraho neza ni Prince Hoffman kuva muri Quickhomes Rwanda. Ubu ngubu ndi kujya Kibagabaga aho ngiye kubereka imwe mu nzu nziza muzabona uyu mwaka. Ni inzu nakwita investment property kuko ni inzu yubakiwe umuntu ushaka gukorera amafaranga. Ni inzu nshyashya nibwo cyuzura. Reka dutangire video yacu. Inzu rero nababwiraga akaba ari iyi ngiyi iri inyuma yanjye. Ni inzu nziza nibwo icyubakwa nibwo icyuzura, gusa urabona ko nanone ari akazu gasa neza. Imiterere yayo ni 2-in-1, ni ukuvuga ifite inite imwe hariya hasi yuzuye, ikagira n'indi inite hariya hejuru zuzuye. Buri inite izana n'ibyumba bitatu na toilette ebyiri, gusa ikaba ari inzu nziza iherereye hano Kibagabaga. Kibagabaga ni quartier nziza ku muntu ushaka kugura inzu yakwita ko ari investment property, kubera ko inzu z'ahangaha zikodeshwa amafaranga menshi. Iri ku isoko kuri $270,000 z'amanyarwanda cyangwa se $250,000 by'amadolari. Ushaka kuyigura rero twandikire kuri contact details ziri kuri description y'ino video cyangwa se hano kuri screen yawe. Kadutangire video. Ndabizi ikibazo cya mbere uri kwibaza uti Prince, ariko none ugakabye. Ubu se inzira ahantu hari umuhanda udakoze muri quartier imeze gutyo nayishyira $270,000. Ariko urebye ku ruhande ubona ko iyi quartier iri kubakwa cyane. Inzu zose zigaragiye na ama etage na amazu meza, na amazu yongera agaciro kuyo ufite. Uyu muhanda igihe bose bazaba barangije kubakwa, gahunda irahari yuko bazahita bawukora, ndetse n'amafaranga yo kubikora yamaze gushyirwa hamwe. Ukuvuga nta kibazo gihari cy'uko uzatura muri quartier nziza, nta makemwa rwose ku buryo amafaranga yawe azaba ari sekirize. Now tuvuze gatoya kuri iyi nzu ngira ngo uyirebeye hanze ubona ko ari inzu iri moderne. Ni inzu isa neza, ifite amabara ari inviting, amatara asa neza ahantu hose, imirongo igororotse myiza, amabara ajyanye. Mbese ni inzu rwose iryoshye. Nkuko nababwiye, hasi tuhafite inite imwe igizwe n'ibyumba bitatu na toilette ebyiri, no hejuru ni identique ku buryo rwose ufite experience isa neza. Reka twinjiremo turebe ukuntu hari. Kwinjira ahangaha ikintu cya mbere ubona ni uko dufite parking y'imodoka ebyiri. Iyi nzu nkuko nababwiye ni nshyashya, ni ukuvuga hano hagati bazashyiramo separation y'ahantu umuntu utuye hano hasi atandukanira n'uwo hejuru. Ariko murabona ko hano hari parking y'imodoka ebyiri, hano hakaba indi parking nayo y'imodoka ebyiri, gate ni ebyiri, ku buryo rwose ubona ko aba bantu badafite aho bazabangamiranira rwose, kugeza naho babikoze ku buryo iyi gate y'ahangaha iyo ifunguka ica hanze y'inzu, mu gihe iyi ngiyi itamo hano mo imbere. Uvuga ni ibintu bidafite aho bizahurira na hamwe. Inzira ijyana utuye hejuru ikaba iri kuri uru ruhande. Ni izi escalier zizamuka, ariko noneho naho nibahareka gutyo gusa, kuko dufite utuntu tw'utu design n'iyi LED izamuka ikagera hariya hejuru. Urabona ko ari akantu keza, sinzi aka gatara kamera kerekana, ni akadetaye keza cyane. Ndetse isaha gusa, kuko urebye n'ahangaha naho ka kadetaye kariho kazamuka kakagera hejuru. Dufite amatara menshi cyane amurikira ino nzu, no ku ruhande rwo hirya rwose naho karahari, ku buryo usanga ari utuntu twinshi dutuma iyi nzu itandukana. Ahangaha kuri iyi nkingi ya mbere dufiteho urugarika rw'umukara rusa neza rutuma inzu itandukana, ndetse tukagira n'aka ka design k'ibyuma bifatanya balko y'ahangaha na cantilever yo hejuru, ku buryo bituma inzu itabowa, iba ifite aka design kari interessant gatandukanye. Reka twinjire rero turebe ukuntu mo imbere imeze. Mu kwinjira rero murabona ko iyi nzu ifite umwanya munini pe. Iyi salo yayo ntako isa, kuko ifite byibuze nestimye ni nka metero 6 kuri 5. Ni nini cyane, ifite umwanya uhagije, amakaro meza bahisemo. Dufite gypsum zishushanyije neza hejuru n'akadetaye ka coverlight detail. Hano tukagira umwanya basigiye television, so ibyo ukeneye gucomeka byose bya televiziyo biri kuri uruhande. Hano tukagira ahandi hantu ho gucomeka traditionnel. Muri iyi si yacu tugira ibintu byinshi ducomeka, so biba byiza iyo uwubatse yagerageje kubitekereza agasiga imyanya ihagije. Nanone uyu mwanya ugatransitiona muri uyu mwanya basizemo wo gushyiramo dining table y'umuntu waba uri hano hasi,
gusa si ibyo gusa kuko no kuri uruhande tuhafite igikoni gifunguye. Wambaza utubati turihe? Utubati nta turimo kuri aka kanya kuko nkuko nababwiye inzu nibwo ikirangira, ariko baracyari kugira utuntu bayikoraho, gusa twabonye umwanya wo kuza kubikora video tuhita tuvuga reka tuze nubwo hari bitaratungana, gusa uyiguze utubati tuzaba turimo muri icyo giciro. Urabona ko rwose uyu mwanya w'igikoni uhagije kuri appartement y'ibyumba bitatu, ni umwanya munini kandi mwiza. Hano tukagira akabar gatoya ahantu heza cyane. Duciye kuri uruhande niho dusanga toilette y'igice cyangwa se half bath. Iyi toilette ni iy'abashyitsi. Abadeveloper batandukanye bajya bagira kano kantu aho umwanya wo munsi y'esikariye wo kumfusha ubusa bawushyiramo toilette kugira ngo abashyitsi babone aho bikemurira. Noneho kuri uruhande akaba ari dusanga ibyumba bibiri bya mbere. Iki ni cyo cyumba cya mbere. Murabona ko iki cyumba rwose gisa neza, ni kinini. Hano washyiramo queen size bed nta kibazo. Cover detail hejuru ntabwo bagisondetse pe. Hano dufite idirishya rinini rizanamo urumuri, ndetse kandi urabona ko ushyizemo igitanda cya queen size wasigara n'umwanya wo gushyiramo garderobe nta kibazo. Aha akaba ariho dufite douche ya mbere. Urabona ko iyi douche nayo ni nini, irahagije. Appareil bashyizemo zose zisa umukara, ibintu byiza, uniformité irakomeza, ariko noneho umukara ntibawureka gutyo kuko nuza kwitegereza ugasanga amadirishya, imiryango ndetse n'ayamakaro ya accent yose asa umukara, amatara ari ahantu hatandukanye asa umukara. So kugumana iyo attention to detail ni ibintu byiza byo kwishimirwa. Dufite rain head iri hano nziza, pareil zisa nkaho zikomeye kabisa. Toilette kuri uruhande ndetse na lavabo na miroir kuri urundi. Dufite aka kantu ko kwanikaho amaresume yawe, byose ni umukara mu buryo bukomplimentingana neza. Ndetse n'ikindi kintu nakunze ni uko aya makaro bahisemo ajyana, ni amakaro meza ahenze, ko ntabwo agaragara ko ari amakaro ahendutse habe na gato. Ni amakaro ahenze kandi asa neza, akomeza paka hejuru. Ibi byumba rero hano niho hari icyumba cya kabiri kingana nk'iki twaciyemo, bikaba bisangira ino douche na toilette. Iyo dukomeje kuri uruhande rwo hirya niho dusanga icyo wakwita na chambre principale y'iyi nzu. Muri hangarira urusaku, iyi quartier turimo ni y'amashantier, so hirya no hino bari kubaka, niyo mva muri kumvamo amashini menshi cyane. Ariko uyu mwanya niwo wa master bedroom y'iyi floor yo hasi. Ni icyumba kinini, murabona ko rwose umwanya wangaha ni munini, urahagije. Dufite umutwe w'igitanda hano, niyo mpamvu dufite ama interrupteur n'amaprize ku ruhande kugira ngo ufite utwo ucomeka, ushaka kuzimya itara ubikore bikoroheye. Ariko noneho kuri uruhande naho tukagira umwanya bahariye wa televiziyo kugira ngo ushaka televiziyo mu cyumba ubikore byoroshye. Ariko na design twabonye muri salon naha zigakomeza, amakaro meza atanyerera, gypsum ishushanyije neza, hejuru ifite na cover detail. Ndetse no kuri uruhande bahasiga umwanya wo kugira ngo uramutse ushaka gushyiramo garde-robe ubona aho bikorera. Kuri uruhande hegeranye na master bathroom. Nanone master bathroom nziza nini cyane, namwe ni murebe uyu mwanya ukuntu ungana, ni munini. Appareil nziza bazikomezanyije, ya design twabonye y'amakaro meza kandi ahenze. Aya makaro ni meza pe, ubonye ukuntu asa nka marble ariko si marble, sinzi ukuntu yabasobanurira, gusa ni amakaro ya qualité. Hano tukagira uyu mwanya uhagije cyane wo kogeramo, toilette ndetse na lavabo byo kuri uru ruhande. Iyi nzu iza ari inite ebyiri gusa, nk'uko nababwiraga tuzamuka. Iyi nzu yongera agaciro kubera ahantu iherereye. Apartment nk'izi ngizi muri Kibagabaga zikodeshwa hagati y'amadolari 800 n'1200 buri kwezi. Urumva ufite apartment ebyiri n'ibihumbi 2 cyangwa se 2400 waba ukorera buri kwezi. Niyo mpamvu iyi nyita ko ari opportunité ku muntu waba ufite ubwo bushobozi, kuko nta mafaranga yabajya mu yandi, ntabwo waba utaye amafaranga, ahubwo wabonye uburyo bwo kuyakorera. Aha tugeze rero ni hejuru. Iyi nayo iteye exactement niyo tuvuyemo hasi. Hano hari salon, hano hakaba dining area ndetse n'igikoni. Nanone hasi nk'uko twabibonye, igikoni ntabwo kirimo utubati, ariko nuko ari twe twaje gufilma tutarajyamo, uzayigura utubati tuzaba turimo. Gusa finishing zose zikaba zimeze kimwe, usibye ko yiyongeraho utuntu na balcon. Murabibona ko hari imbere dufite ibaraza ritwereka view y'abaturanyi nta kibitwaye. Ndetse twakomeza setup y'ibyumba nayo imeze kimwe niyo twabonye hasi. Ni ibyumba bibiri gusa binini. Duhereye kuri iki,
murabona ko iki ari icyumba kinini rwose, ni icyumba kinini cyane cyajyamo igitanda wowe ufite cyose, yaba king size, queen size, super king, hano cyakwiramo kuko ni icyumba gihagije, ugasigana n'umwanya wa garderobe. Inzu nyinshi ntabwo zizana n'amagarderobe, biba ari ibintu umuntu uguze inzu yishyiriramo, donc mu giciro ntabwo ibyo bizaba birimo. Hano tukagira dushe nayo murabona ko setup imeze nk'iyo twabonye hariya hasi, ndetse kuri uru ruhande akaba ariho dufite icyumba cya kabiri kino nivo. Ku ruhande rwo hirya tukagira master bedroom nk'uko twabibonye hasi. Master bedroom nanone size nini cyane ihagije, gifite n'akarusho kubera ko kuri uru ruhande ifite balcon. Mwibuke ko turi hejuru, so kuba turi hano hejuru biduha ishusho yo kumenya uko ibintu bimeze hano. Episode rero nabafitiye umunsi ikaba isoreje hano. Ni iyi nzu twarebye iri Kibagabaga, ni 2 in 1, ni ukuvuga inzu ebyiri ziri muri imwe ziherereye Kibagabaga, buri imwe ifite ibyumba bitatu, toilette ebyiri, zikaba ziri ku isoko kuri $270,000 cyangwa se $250,000 by'amadolari. Uramutse ushaka rero kwigurira ino nzu, reba contact zacu muri description y'ino video cyangwa se no kuri ino video, duhamagare tuze tuhasure maze urebe ko iyi nzu wayegukana. Nibagiye kubabwira ngo musubscribinge, dupostinga cyangwa se dushyiraho video nk'izi ngizi zerekana amazu ari hirya no hino mu Rwanda agurishwa mu gihe gihoraho, ni ukuvuga kugira ngo utazajya ucikwa na deals ziba ziri ahantu hatandukanye. Kandi subscribe, ndetse kandi niba ino video yakuryoheye ukore like, ndetse unatubwire muri comments niba iyi nzu mu by'ukuri wayibonye ute, ni inzu nziza, irayakwiriye, n'iki wayikunzeho, tuganire, ntacyo bitwaye, natwe tutishwa n'irungu. Naho bitaha rero ni ku Ikoms Rwanda.